should be. Ahubwo nzaramo, ahubwo nzaramo, ntekereza.
tukiri hano namwe mudutije iminota mikeya dusoza iyi gahunda dushimira kandi nk'ubuyobozi bw'itorero tubamenyesha ko dushyigikiye umurimo w'Imana hano mu karere kacu kwa Huye dushyigikiye umurimo w'Imana dushyigikiye abakorera Imana mu buryo bwose kandi twumva Imana yaraduhamagaye ngo twegerane n'abakozi b'Imana mu buryo bwose niyo mpamvu rero yatumye tuba hano kuko ni nacyo twatumye kubana n'abantu b'Imana turahari rero kandi twiringiye ko umuntu wese uzahagurukira gukora no kwinjira muri gahunda yo gukorera Imana turi kumwe nawe nicyo Imana yadutumye turahari rwose kandi dushyigikiye abaririmbyi nk'uko Zaburi ya 68 ivuga ku murongo wa 26 haravuga ngo abaririmbyi baciye imbere abacuranzi bagakurikiraho hagati y'abakobwa bavuze amashako muhimbarize Imana mu materaniro mwabakomotse ku isoko ya Isirayeli mwe muhimbaze Umwami Imana kugira ngo abantu bahimbaze Imana bakorere Imana mu rusengero nk'icyambere ngo abaririmbyi babanze bakimbere abaririmbyi ni abantu batoroshye niyo mpamvu tubashyigikiye njyewe by'umwihariko nk'umushumba wa DPR akarere ka Huye mushya uhamaze ibyumweru bitatu ndimo nuzuza ukwezi ndajya ngo mbatangarize ko nshyigikiye abaririmbyi haleluya amen yego iyo babanje imbere n'abacuranzi bagakurikiraho hagakurikiraho n'abafite amashako n'abanibitamo n'amapendo n'ibindi guhimbaza Imana mu rusengero no gukorera Imana biba byafashe umurongo amina urumva rero niba na Bibiliya ibashyira imbere nijye wabasubiza inyuma se baririmbyi muri imbere muzahora imbere kugira ngo umurimo w'Imana wo guhimbaza Imana ugende neza ubwo rero igihe tuzamarana ntazi ndabashyigikiye ndi kumwe namwe mu bitaramo mu masengesho ahantu hose ahakenewe Imana yaranyureje ngo mbane nawe amen byumvikane ko rero uyu munsi itasiyo dutuse yatubwiye igiterane ukaba ugomba kuza kumushyigikira nk'umukozi w'Imana w'umuririmbyi uririmba indirimbo zihimbaza Imana kandi nta n'igitangaje kirimo kuba turi hano nizo nshingano zacu nicyo Imana yadutumye njye na mushumba paruwasi ari hano nta gitangaza gihari turaha kuko ari inshingano turaha ngo tubashyigikire kandi dukore umurimo ubwo rero n'abandi n'urubyiruko n'abadamu abubatsiko n'abandi mwese muhagurukire mukore turahari turi kumwe nawe Imana ibahe umugisha dusoje uyu mwanya kandi dushimira Tasiyo Titus kugira ngo musabe n'umufasha we niba atagiye mu zindi gahunda azamwegere tubashimire bari kumwe iki gikorwa cyagiyemo ibitekerezo kijyamo ubutunzi kijyamo igihe baragiteguye nagira ngo rero rwose nta kintu nta yindi mpano mfite yo kubaha ariko nagira ngo bari kumwe nsabe abantu muri hano n'abari hano mu ntiza mashyi dushimire Imana ku bwabo tuyahaye Imana ku bwabo bemeye kubikora none abashumba natwe tubakore mu ntoki tubashimire turabashimiye Imana ibahe umugisha turabashimiye Imana ibahe umugisha kuba gutekereza iki gikorwa kuko bidufasha mu murimo w'Imana iyo mwateguye ibiterane mugategura imirimo itandukanye mugashyiramo ubutunzi bwanyu n'ibitekerezo n'igihe tudahari tukaza tuje kugira ngo tubane namwe ibi bidufasha mu muhamagaro Imana yaduhaye bidufasha mu kuzuza inshingano dukeneye abantu benshi bahaguruka mu murimo w'Imana impano zanyu nizake nizikore nimuhaguruke n'abafite izindi mpano zitandukanye muhaguruke tuzabana namwe n'icyo Imana yadutumye kubana namwe turahari rero kugira ngo impano zanyu zake zikore ariko by'umwihariko kuri uyu munsi reka tuvuge ku bakozi b'Imana turabashimiye kandi ubutunzi bakoresheje Imana izabukubeha inshuro nyinshi cyane
nkabonyera mama wubakiye inzu hariya ku gisagara byose ni imirimo y'imana igenda igaragara iciye mu bantu batandukanye turashimira mwege mwese rero mwagize uruhare rwo kuza kwizihiza igiterane turashimira abaririmbyi bafashije muri iki gikorwa itabaza na korali riba turabashimiye mubamera amashyi nabo bakoze turashimira aba bakozi b'imana bakorera ku bitangazamakuru bitandukanye bagiye gutangaza ahantu henshi ubu nabo bagiye kuvuga ubutumwa kandi baragenda bishyira aho bakorera nabo buriya ni abakozi b'imana ko bagiye biza yutubi bizaca ku bitangazamakuru bindi bitandukanye rero turabashimiye nawe mwaritanze mufate iki gikorwa muzakigeze ahantu henshi mugisakaze ngo mudufashije mu gusakaza ubutumwa ariko nabandi bantu nabonye batari mu itabaza batari no mu iriba ariko bakoze amarepetisiyo ntibahari nigeze kubabona hano namwe ndabashimiye itorero mu by'umwihariko ribasabiye umugisha n'abandi bacuranzi nabonye hariya twabonye ko mutagiranye n'abaririmbyi bitakunda neza bacuranzi imana ibahe umugisha amen ubwo rero numva mu gusoza twavuga ngo abaje mwese abagize uruhare abatanze ibyaturo mwese imana ibahe umugisha ubu ntacyo wowe wavuga nk'umuntu byabereye ku butaka bwa paruwasi ya ataba hanyuma tugasenga tugasoza kandi ndumva tutasoza tudahaye itasiye tituzi nanone kugira ngo agire icyo avuga reba abantu baje hano reba bamufashije kuririmba nyuma yo kuvuga nanone muraho umuryango wa cyatunze duhe itasiye reba itasiye agaciro baguhaye ntabwo wava ntacyo uvuze haleluya ndanezerewe cyane ndashimira adeperi muri rusange paruwasi yataba by'umwihariko baramfashije cyane bishoboka byose by'umwihariko wa makorali iriba n'itabaza bambaye hafi muri byose nabakeneyeho barabimpaye kandi imana ibahe umugisha mu busanzwe isanzwe ndi umuterankunga w'iriba ariko uyu munsi ni umwitabaza banyandike ko mu iriba bajyaga badukenera hari ingendo hari ibindi bitandukanye hari ukugura ibyuma n'ibindi bikorwa mwitabaza guhera uyu munsi namwe mudushyire mu bitabo turabaterankunga banyu kandi namwe murabaterankunga banyu ndashimira amaradiyo yose hari amaradiyo yabayeho hano i Butare mu majyepfo n'ay'i Kigali baje hano abanyamakuru batandukanye sarusi eseruye radiyo zitandukanye ni nyinshi ntabwo nazirondora twakoranye nabo badufashije ivugabutumwa imana ibahe imigisha myinshi amateleviziyo mubona hano n'ibinyamakuru byandika byose baradufashije abakirisito muri rusange amakorali ataraye hano yagiye adutiza bimwe mu byuma twakeneraga n'ibindi byose bitandukanye twabakeneyeho abantu bitanze bakajya baza mu nama bakadufasha ubuyobozi bw'umudugudu bwagiye buduha aho dukorera ibintu byose bikagenda neza bose ndabashimiye muri rusange ishimira n'imana yabafashije kugira ngo byose bigende neza murakoze imana ibahugishe umushumba w'itorero ry'akarere yashimiye abaje mwese ariko tujya ngo natwe tumenyeshe ko adeperi paruwasi yataba tugiye kwinjira mu bikorwa by'ivugabutumwa ibitaramo nk'ibi ngibi bizajya bihaboneka kenshi ivugabutumwa mu buryo burambuye tugiye kurikora amasengesho yo gusengera ibyifuzo bigiye bitandukanye hano ku wa kane ku mugoroba ndetse no ku wa gatanu hari ibicaniro dusengeramo abantu bose bakabona imirimo y'imana dufite rero n'ubundi gikorwa cyo kuzakora igitaramo kinini tariki ya 19 z'ukwezi kwa 10 ndetse n'itariki 20 aho tuzaba dufite korali yitwa Gahogo izaba yataramanye natwe iminsi ibiri mu gihe twebwe tuzaba turi mu gikorwa cy'igiterane cy'umuryango ingo zuzuye zibanye neza tuzigisha tuzihugura tukazasozwa tukazagisoza dukoresha igitaramo cya korali Gahogo ndetse dufatanyije na korali iriba ndetse n'itabaza
n'abandi bakozi b'Imana bagiye batandukanye bazaturuka mu turere twinshi tw'igihugu cyacu. Rero muzitabire kandi Imana izabaha umugisha. Murakoze mwahaguruka ubuyobozi akaduhesha umugisha wo gutaha. Mugisha Uwiteka atanga abantu bataha. Imana iguhe umugisha Evangelist Riziki, Imana iguhe umugisha abadiyakoni badiyakonye neza, Imana iguhe umugisha mwarimu uyoboye uno mudugudu, nawe Imana iguhe umugisha nawe mukorana abadiyakoni bose bahano bitaye kuri gahunda za hano zikagenda neza, Imana ibahereze umugisha. Ungire Mana isumba byose. Let's go.